nta kuntu ceceka wanshinze uyu mugore ceceka iyo mikino ngwino hano ntukagende singajya mvuga ngo ugende ndakubaza amafaranga ufite amafaranga yose ufite wayakuye Hello guys, hello muryango wanjye. Rega namwe abantu tubana kuri YouTube, abantu mwankoreye subscribe, muri abantu banjye, abantu mureba video zanjye, niyo mpamvu babita ko muri umuryango wanjye. Guys, nizere ko mumeze neza ari kuri Dudu Plaka nk'ibisanzwe. Icyo nakwisabira niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel, ibuka ukore subscribe kugira ngo ujye ubona izindi plaka zigenda zicaho nizazibanjirije kugira ngo ujye uhora mu buryohe kuri Dudu Plaka. Ni umuntu w'agaciro wakutuza na comment y'ukuntu wabonye izo plaka kugira ngo tujye tugira niba hari icyo wabona twakosoramo, niba hari wabyishimiye kugira ngo tujye tubona yuko abantu bacu nyine barabyishimiye, unatukorere share waba ukoze akantu ka danje. Uyu munsi rero plaka nateguye, sinzi niba mvuga ngo ni ubusazi mandi, ngiye plaka ngo ntegura ubundi niyo mpamvu ubona banankubita ngiye nkora plaka nanjye ubwanjye ntabitekerejeho, niba natkunda ubuzima bwanjye ariko gusa plaka ndibukore uyu munsi noneho baranyica. Guys, mwebwe mube hafi mukurikirana akantu ko kandi ndaje ho gatoya, reka nze mwirebera ntihagire ikibacika. Shamana we, so ndashaka ikira sinzi ikintu mbashaka. Ako dati no mashaka gakoka gakunje. Makoka. Waribiza amafaranga n'amafaranga rero mu cyuma ugenda uyiguriye. Ndashaka ari wowe yinzanira. Muzana amafaranga aho kuzana koka. Byose. Ngiye mbana ku muhanda yo kuzanira koka. Ngushashire se. My partner. Nyine mva ko ndi partner. Nyine niyo mpamvu nyine nshaka. Uzareke dukomeze tube partner. Ibintu byo gukunda natubire. Ndashaka. Mande. Kuko waruzuba rwakika ko yere umugabo wagiye. Umugabo wagize ko. Ako be ubura hari abandi bagabo bagira abagabo bameze nk'abasirikare nka. Muri urugo ntabwo turi kwikosa. Mwumvuga ati tugiye nza passinga mu musirikare. Nta nabatari cyangwa nyirebe. Nyirebe ntabwo mubangamira. Umfashe ngo ubwibyo bya filime ushaka kwirera nta kintu nashakaga ko kashemi siko amaye na biso ko be mu ngoro wajya gwa biso kare wahi my partner. Okay, baby hari ikintu nashaka kubwira kitari koka koka nyine urayizana n'ubundi uri kubanza kwibirusha kwiyamye mbabare bawubwire rero ikintu nashakaga nicaye ku meza ntabwo bitanga wicare ku meza se kandi bategura ibintu nawe bicara. Ndashaka kwicara iruhande rwawe. Mbwira nyine uvumbura ibyo uvuga numva bishaka. Kuva kwa kagaye mvumvu. Okay, vuga basi. Akoseka. Nawe imikino ikunda jimbabarira. Mbabwire sheri. Asa wabajuka ubu nushaka kubifunge doro baje nyuma. Ara samatwe nayafunze we vuga ndakunda. Ara baby aragatekerezo nari ifite. Nagize uyu munsi sibyo urareba muri ino minsi nta kazi mfite sibyo kandi urabona amafaranga yawe n'udufaranga nyine nta kintu kiri kudufasha no mu rugo dore basigaye nsuka ibituta inzara ntawe urabona no mu rugo ukuntu bimeze ntawe tubayeho neza biragoranye sibyo urahaze wabwiriwe se cyangwa waburaye hari ikibazo ufite kikonaniye gukemura ku buryo bituma ubufaranga nyine banza unyumve nkubwire igitekerezo nari mfite rero se gutangira gutangira gupfobya amafaranga umuntu aba yakora urumva nyine ngo dufaranga kuba ari duke bihakana ntiduke urabizi ko ari dukeye nawe urabizi ni ukuba ushaka kwimahoro ndetse si byose ni duke nta kandi n'abantu tuberetse kudusohokana
so duherutse kujya kudushopingira imyenda ubusa mwambaye ubusa ubwo mwambaye ubusa ubu bwenda bumaze imyaka 5 tuzi ufite ipataro washatse gifite ni uyu mupira none ubwo nibwo uri kuvuga ngo wambaye ubusa iyo mikino ntukajye ukunda kuyikina numva rero nkabwira sheri nivuga utamuraho niba ari ibintu mba nashaka si umugabo wanjye ntabwo mba nshaka izo furi mwana ntukageza na furi muri mba nifite ibintu byinshi byo gutekereza mbwira ibyo mbwira ndakubwira umva ubwo ikintu nshaka kuvuga njyewe ejo bundi igihe twasohokanaga na wa Yvette bagize anniversaire cya kintu nakubwiraga twaragiye nyine bahurira n'abantu nyine bigabo by'ibisaza vuga cyane nyine vuga ubuze uko ugira vuga cyane nyine kandi vuga vuba ndashaka ya filime twaragiye urumva agiye twasohokaga nyine kuri anniversaire ya Yvette nyine cyagiye turi kumwe na Yvette nyine twaragiye duhuraye n'ibisaza bifite amafaranga urumva biradutamo siko tutikozemo se buraraye na ya amafaranga 10 nakwatse nayagaruye pe nitwandikozemo ibisaza bidutamo biratugurira binaduha ngo tiki muri bisero reze kumva nko akabafaranga yo ubona gasara yawamaye akihaha ko 40 wamaye ngo niyo nayo nyikoresha nyine agira inkuru rero ndangije iyo bisaza umva ki rero kwa internet ubuyango internet yiwe vuga nyine ndumva uganisha urashaka iki kirangije umva kirambwira ngo nyine rero cyambwiye ngo ikintu cyose nzagashaka ngo ngira iki ngo nkibwira ngo nishaka ngo amafaranga ngo yo kwishyura inzu ngo mubwire ngo nishaka amafaranga ngo ya stock mubwire ngo ngorere stock ngo nishaka amafaranga yo gusuka ngo y'imyenda ngo yakugira iki ngo mubwire ngo agira iki nga by'abinkorera urumva none nagize igitekerezo ndavuga ati se ko mu rugo tubimeze nabi nta mafaranga hari umugabo wanjye ari kuzana udufaranga dukeye nta kintu turi kudufasha nta kuntu ceceka wanshinze uyu mugore ceceka ndumva nabuze aho mera nera ngo ukubite hasi ceceka aho ngaho igera hino hagarara ahangaha neza ugira isoni wigeze ugira isoni na rimwe basi yego ibyo bintu ugiye kubisubiramo turebana mu maso ngo nta kuntu ngo wareka ngo nkaza nkwishyurira inzu ndavuga ati se wamugani ko muri iyo minsi nta mafaranga dufite waretse nkazaza nkikura nushaka kugeza wowe wicare nkarahiye ubundi wihishe ubundi ntago nzamuha pe nta kintu na kimwe cyane ngamara nta na bizo ariko ngiye nkereke ko nyikunda mwizeza ibitangaza ubundi tugikura amafaranga muri iyi minsi abadutuba n'ubona ubuzima tubayemo baby kwese kunukarakara kwese cyo ni icyo mubwiye kirenze ariko reka mubaza ufite ubwenge uwambonye makana gatoya kweri ugiye kunsuzuguza ku rwego unsuzuguza abasaza mabiganye ko cyo bafite amafaranga se kwifunga bitazi uratinyuka mbona ngo wagiye mu basaza hako rero ngiye nayinde kuvuga ngino hano ukagenda singaje mvuga ngo ugende ndakubaza amafaranga ufite amafaranga maze nafite wayakuye ubwo gize kare ko tutayambarije mu hasi neza wende kubaza haguruka mana yisi nijoro kandi reka nkubwize ukuri mana yanjye uyu mugore azankorera muhahira inyama utabanje amafaranga yambo ukaza ntungara yibiki ukaza ugiye unzara iyo mikino ibintu nagana naguhahiye inyama urarya muhahire mayonnaise urayirya ubanye mu basaza uvanye mu bake mu basaza mubaze icara na mama kandi ndagakubita ariko abantu rero n'inzara bivuga ntukanarakare bikanze mwere abagabo badafite amafaranga sinzi ikintu umupfana n'uburakari badafite amafaranga naho uguriye ipantaro urayambara iraga ifite naguhaye se wumvaga
please ni puraka sheri uri kumvuna pe wanyishe rwose ni puraka sheri ni puraka nta kibazo ni puraka sheri amafaranga bakuye reka nyine gusobanura inkuru itari puraka ndoreba uretse iyo ari puraka urambwira amafaranga bakuye reka nyine ndahakubwira ari maze iminsi wamugana ukoresha yakuye uretse hari igihe uzabyita puraka ariko n'ikindi kintu ino se yawe komeza bagira umusaza wa hehe umusaza wa yedone nazewe ko yavuye hanze nimuhamagara saka muhamagare pe yamaye 100 yaguye 100 nimuhamagara akavuga ko ataguye 100 uhita unyirukana muri uru rugo guzurumva nako ukise yaguye n'ubimbwira shiri nyine nshaka gukora mo surprise mwana kandi usura ubushize mu bintu by'amafaranga tubireke urabyibuka ubushize ubiririramo none wongera bigaruye hano uretse ndaje muhamagare mukara izina ry'Imana aramukambwiye koko kama dusurize bari abana banje wese ko ntarize ko ntarakaye mu nkwereke guys ariko naramubise we namubwiye ngazanyica uzukapfuriye barakurushi okay yari dudu wanyu nk'ibisanzwe ciao ciao